witwaga Ndava wagendaga ashakisha ubuki nuko aza kubona inzuki ziri guturamo hari hagati mu bitare ubwo arebye abona atari buhagere n'amaguru atumira abagabo batatu harimo Shariyo na Bisuka na Ruganzu ngo bazamuzirika imigozi ajye guhakura baramubaza ati mbese Ndava ko nta kintu ujyanye uratuzaniramo ubuki Ndava arabasubiza ati ngo utazi ukuntu inzuki ziri kundya nawe naza ahakure yiyumvire ubwo Ruganzu na Shariyo na Bisuka bagize umujinya ya migozi yari imufashe bahita bayica arahubuka ahita apfa niko kuhitira ku rutare rwa Ndava ubundi muri makeya Ndava azize ubusambo bwe isomo umuntu yahakura nuko atabeshya umuntu yamwemereye kubera Ndava yari yemereye bagenzi ngo arabazana kubuki akaburya wenyine ubu ngubu nyasipikinga no muri French yo parire d'histoire de Ndava il y avait autrefois un homme qui s'appelle Ndava un parti du meilleur rose. Il commença, il n'arriait, ils avaient mort. Ndava va apiculture d'abeilles d'Aroche. Ndava va apiculture manger. Shariyo Bisuka Ruganzu ne pas manger. Shariyo Bisuka Ruganzu kupera korudi. Ndava tombe à jusqu'à la mort. C'est ce qu'on appelle d'Aroche de Ndava. Ndava irateguruma ubye emvorere ubu nyasipikinga no muri English meaning of history about Rock Ndava in the long time they are follow peoples number first Ndava second Ruganzu Shariyo and Bisuka Ndava go through the bees, Ndava eat the honey, Mr. Ndava cut the rock, name is Rock Ndava. Ndava was the greed because eaten the honey, the finish his story.